Ni ukuri ko Imana njyewe nziranye n'abakobwa benshi, si byo? Nzi n'abakobwa bagiye bava imbyaro, si byo? Uri umukobwa wagumanye discipline y'iwabo, urumva? Uri umukobwa ntutoboye, ntiwigeze wishyiraho ibitatuwaje, ukunda gukora. Kandi njye mu bakobwa nasengeye, mu bantu navugaga ati Imana igomba kuma, si byo? Kubera ko nyine abandi bamwe abantu babona ubwiza ufite, ariko njyewe nzi ikirenze ubwo bwiza ufite. Ya, ni ukuvuga ati nyine nicyo nshaka kukubwira, Mana ugira umutima mwiza, kandi noneho bigaragarira buri muntu, kuko hari ukuntu umuntu agira umutima mwiza ariko yiyorobeka, hari abamuzi, ntabwo ndakumva bakuvuga nabi. Uri umukozi, si byo? Uriyubaha, ugira discipline, si byo? So ni ukuvuga rero, nkuko wabibonye, nanjye ntabwo njyewe navuga wenda ngo mfite ibintu bya mirenge, si byo? Ariko Nkuko wabibonye icyumviro nanjye rero ntabwo umenye njyewe nuko navuga twakundana, wenda ngo mfite ibintu bya mirenge, si usezeranyije ko byo? umunsi Ariko uwo ari we ikintu wese cyo njyewe tuzabana witwa unyemereye ko umugore wanjye cyangwa se twakundana, si sheri byo? wanjye, Usezeranyije ko uzahoraho wishimye, umunsi uwo ari we wese kukubabaza tuzabana witwa ni ibintu umugore wanjye bigomba cyangwa se kugendera sheri mu ntero wanjye, zirindwi na cumi uzawubaho n'umunani. wishimye. Urumva? Ni ukuvuga ngo kukubaba Natayemo cyangwa se natamo agahinda kari ko kose, ibibazo ibyo ari byo byose. Ndi kukubwira ibi, ntabwo nakubwira ko ndi perfect. I'm not perfect, no one is perfect, kuko ndi umuntu. Sindi kukubwira ibi kuko ntakosa, kuko mbizi ko ntashobora kugukosereza. Ariko mupromisinze ko mu gihe naba ngukunda, ikibi icyo ari cyo cyose, ikintu icyo ari cyo cyose cyagerageza kukubabaza, ngomba kugendera kure, nkagendera hafi y'ibintu bizaguha umunezero mu buzima bwawe, si byo? Kandi ikindi, njyewe nizera yuko bitewe n'ubupfura ufite n'abana twabyara nabo bakurana uburere bwiza, si byo? Rero nanjye nkeka ko ntabwo mu bucuti bwanjye ntabwo nigeze nkubera inshuti mbi, si byo? So njyewe uko mbibona, I can be even your future man, your future husband who can help you to reach on your dreams, si byo? Who can help you to build your future. So kandi nanjye ni uko nguko nakubonye ko you can like help me to reach on my dreams, cause nyine nkeka ko you deserve me, you don't deserve anyone else beside me. So can like bikunze rero se Nyambo, can you like please be someone who can be with me in this joint life? Yeah, can you please, cause man, nyine, like seriously, man, you deserve me. You don't deserve other guy. What? Mana wenda mpfera ngo ndi guhumeka mu izina rya Yesu. Mu mutinge no Nyambo, fata umwanya umusubize Nyambo, ndagusaba. Oya godi pa babarira Yesu. Aya magambo super arenda wiki. Oya no, reka kugira plug wangu. Abantu jana nimwe baragutegereje. Please, we want to hear from you. Jesus. None se mwese nkazasubiza ikindi gihe. Oya subiza. Nyambo, reka tugire. Kandi ube serious mwana. Anga nta mikino dufite. Oh my God. Jesus. Shadero. Titi nyine urabizi. My God, umutima uri kundya. Nyine urabizi ndagukunda. Akindi nyine nawe uri umuntu mwiza, biriya byose wavuzeho nawe nyine uri umuntu mwiza, ufite umutima mwiza, ikinyabupfura, uri umukozi, uri umujyanama mwiza, ufite ubwenge. Nyine nawe you deserve nyine umukobwa ugukunda. Ariko ikibazo nyine ntabwo ni ukuri ko Imana kano kanya nawe n'igisubizo, kubera ko njye urabizi mfite undi mukunzi. Urumva ntabwo nahita nkwemerera mfite undi mukunzi, byaba bimeze nk'aho nkutendetse. Kandi ntabwo nyine ntabwo uri nyine ntabwo ubiriwe gutendeka umuhungu ukwiriye gukundwa, uri umwe ugahabwa urukundo rwose n'umutima wose byose. Ariko ntabwo dupfa no kwifunge rero.
nyambo reka ibyo bintu bana nyambo nta kuntu umuntu yakubwira ayo magambo yo ati mwemere seboretse kugenda yenda basenze nanye ndagiye bye ndagiye irafungwa cyangwa nyine ubirebe se ngiye ndafunga twikimana shabo ndafunga ndimo bajamba n'abantu none se kamubaze Godfa ushako nerere ndawu umuntu hano nkahita mfata no mukonza kukanya magambo tikiyavuze twayumvishe teke tamukantu bigire bage wangu turababaye twuntu tubabaze twagiye oh my gosh Jesus. Shame is so busy and forgotten. Of course, but the commanding the Gokatiro to the Kumi would be the Kumi Swiss. Yambo, like you, Masuita Beni, Araja Atanga, Imitima Truminate and the two. I think there is a Swiss who is a Titi Brown. Titi Brown avuga umusore atanze imitima 16 sinzira mwabibonye babeni so uyu musore ugiye kumukomera abakunzi ba Titi cyangwa n'abakunzi bawe muri rusange dore warebye please so ndatekereza ko agiye kongera ariko ari uko when you urimo kuvuga ndashaka kugira rero niba Titi Brown amagambo yakoze ku mitima y'abantu wowe ukaba uri kubabaza abantu please gerageza kandi genda babaye yamuze ku mutima nanjye muryamyeho urabona nta kintu bivuze nahinduye ifoto nani nyambo gashaka kugira ngo muryamyeho eh twagiye nta kintu bivuze nyambo cyarame ndashaka kufunga amaso yo nko kufunza amaso muri iyi foto mhm ngaho vuga imva mutima zawe ukurikije n'iyi foto ira ndamukunda turabizi kumukunda nzi kufunga amaso biri serima twese funga amaso come on no I'm a good father ingoma ni good father man come on uri umurozi bro mana funza amaso ndake umva nyambo debi ifoto hano sibyo reka gukira namaranga mutima y'abafana gire uravuze uraturabizi kumukunda ariko ku magambo Titi yavuze ya emotion ku mitima y'abantu turashaka kugira ngo gire ikintu uvuga abantu baranga mu mitima ya biruke let's go Titi telefone ya kandi turategereje abandi mu meeting abafite amagifu mutangire mu mene twagiye twumva amagambo nyambo Ben thank you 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 niza nyambo niza nyambo cyeceka nyambo twagiye oh my lord what the heck? Mute your mic. Steve Brown. Okay. Singura mic yawe. Basi mane yanjye we. Sha ibaze ko nyine ibi bintu biragoye. But okay, I say yes. Bivuga uri kureba muri iriya foto. Abatambaye makariso njye mvugisha impundu abatambaye makariso uretse gato nyuma uretse gato abafite amagifu noneho ubu turi kuvugana nyambo yemereye urukundo Titi Brown izuba riva mushtanga magifu abakobwa mukure mutumba magara ngo vuze impundu abahungu ni mugire mute impundu muri kuvuza impundu nk'abantu bambaye ibimono ndishimye mana yanjye noneho ngende n'ubwa mbere nkatumye umuntu kuri live nkemerera uretse gato Titi mu magambo abiri saba nyambo urukundo nse numva narira okay no Titi musaba urukundo mu magambo magufi narumusabye yarumaye no ndashaka no mubwire namubwiye Godfather ari amagambo ariko ariko uri umugabo ariko seriri kamo njyewe nagufuguretse ndi mu mutima byose nabimaze ariko wakoze ibimaramo koresha iri jambo Titi mubwire ngo
ahubwo njye yongeye kumushimira nago basaba urukundo muri remix urukundo na remix urugira munsi nshaka muri remix wese gatako can you be my future wife agusubise ngo yes I did nabimusabye kiye ngo yes usubize iki Yego namushimiye ndi kumushimira nago muri kubibona ariko ndi kumushimira nyaba numwe ndi kumushimira ndagushira muri kamera titi uranshira kuri kamera gute nago bibaho bambabare gafumura kamera yanyu ndanze namwe nago muri hogo ritwe tujyaho reka nkubwire titi jamani turazinduka mu gitondo bro we need to go home musa reka nkwibutse ko urukumva ubungubu ndi sobuja cyaho uri pabuja kuko nturakura ubwatsi bamaye taxi voiture bamaye nikirwa ninge bagihaye oyas ntabwo duhaye ikirwa na taxi voiture ariko ntabwo Ben ari umufana gusa man Benny thank you ntabwo ari umufana nakasamutswe n'intara arayitanga thank you let me follow you Benny let me follow you Benny thank you so much nako se ubundi uyu Benny ntabwo ari we fiance ntabwo ari we ex wa nyambo nanjye nibyo nasabye gukira ubwo barandambiwe se ku buryo ahita harayika zingara gutya n'ibi bintu iki abaye hari ntabwo mwaba muzamarira yaba ari kuri ubundi ngo dufatanye nubwo reka ngewe reka mbe umunyakuri ndeke kwijijisha ibi biboro ubundi babashyiraho n'ibyiki reka ngewe mbwize ukuri ahangaha ufite amafaranga aya ngaha ntabwo maze kujya munsi y'amadolari 200 aya ngaya gutese ndakurahiye amadolari 200 gutese kandi ariko ari amadolari 200 bibaho se ntuzi ngiye kunyu najya amenya ahantu ajya uze kumpamagara ndakorera ukuntu yavanaho madolari ayo n'amafaranga titi amafaranga atari make ya ano falar